nigute umuntu mu Kristo kwemera nk'umuntu ugaburirishije ibyo kurya byera by'Imana yego ajya guhura na buryohe wakoraga ibishego icyo gihe akazanga akavuga ngo akajya mukoro bikajya kuri kamera bakanagaca mutwintoro makagasa ngo yari yo plan ariko bagomba kwigisha imiryango mashere yagomba kwigisha imiryango ya YouTube arebwa n'abantu rero najya kugira ibyo umuryango natumira imiryango bahuriye muri sare ababwira ibyo agomba kubabwira noneho bira nimba bibaye ngo nta muntu ngo wagira gute ngo ngo afite ibiki n'ibiki nimba twaraje tukabiteraho comment niwe wari wabishyize hanze washaye naranyikorera ko ntaryiwe sintahiwe simbe ndarana nawe simbe nta kindi kintu ndamukoraho ntabwo ndamuzana hangange mu mihanda aranza na mu mihanda namugize singana mutere ariko yaba yari kugukebura Justin aranyebura ari kanyiti nyagasozi arandukira iki yise yanga kuvuga ukore abona sukura re kuvuga ko ninje wabwiye ubu ntiwegure ubukapu giye yabivuze ikigano cyategure kuvuga ku majwi ya Elise aya majwi ya Elise mbere yuko ajya kuri social media n'ubuyobozi mu nzego bwite za leta bwari buyafite burayumva bwari buyafite Elise ntabwo ari njye wamubwiye ngo nibamukebura wumvishe ukuntu bakebura abantu bigakurira umuvugizi wa RIB yabikoze ariko se umuntu akebura nde umuvugizi wa RIB akebura Elise umuntu yicaye mu kiganiro araje arakuzanye avuze ukuntu ngo muri Nyagasozi avuze ukuntu abagore ngo bacu babatunze kamera nabo bavuga bavuga amabimu bakorera amabitu bakorera n'ubu nimba ari amabitu bakorera n'ubu nabwo bavuga mu masharire kandi mungo se uyu munsi biba bimeze neza ejo bikanga ubuze kwihangana rurasenyuka naho bigira bitagira igaruriro nabwo bikanga nge ntabwo njya mve umuntu ushenyera imwe kabiri gatatu uko ibintu biranga ariko nanone yere kwicara naho ari twebwe tumwicara navuga nimba ari views akeneye azinshakaho namamagare kuri mama Sharire nze agira ibyo ambaza noneho anambaza uti ibi bintu iyo mubikora musobanuye impamvu mbikora ese ubundi kuki muri gushaka ko tubahishira narabwo uti nge Jiste n'ibizanuti nasambaye wumva nibyo ntabwo nzatuma mwiteraho komera uko byagiye hanze nzaza mvuge nti mumbabarire naguye mu cyaha nagize intege nkeya ngira gutya na gutya ariko mwikwishyira ubuzima bwanyu hanze mwikwishyira ubuzima bwanyu hanze noneho nituza ntitubivugaho uvuge ngo ni amashyari uvuge ngo turi injajwa turekere ubujajwa bwacu muturekere ubupagani bwacu muturekere bene ibyo byacu Pastor Justin ejo mbona nabonye wavuze ko ugiye kureka amatiku ni iki uguha abantu mama Sharire naba yampamagaye bamwita ndetse wagira ngo n'umuntu uriho azajya ahamagara njye nshoce ntabwo byakunda byo da umuntu namamagara nzamwitaba umuntu wese uzavuga izina Justin nzamwitaba umuntu wese ibyo bizajya hanze nanjye nzaza mbikodinge nk'uko abandi bagira uzaze nawe ubishyire hanze babivugeho nk'uko abandi babivugeho nanjye nzaza mbivugeho abantu twige kubika ibyo twakoze kandi twige kubaha abantu tugize ute twakanye inkuru aya majwi ajya hanze n'ibiki ni ababeshwa ko babakura bamara kubahemukira nawe akavuga uti nanjye reka nze ngira ute rero abantu ntibirinde guhemuka ibintu byabo babicungira iki umutekano maze murebe ko Justin yongera kugira icyo agira ute avuga wowe nkurikiranye imyaka ibiri yari uwa gatatu hari umuntu mwari kumwumva naje hano mvuge ko wenda reka nze mbahe ikintu cya runaka atagiye hanze warabanza akishyira hanze yamara kwishyira hanze cyangwa akavuga ibintu tujya kuvuga n'ibishaka yabanje araza araduhamagara twibwane araduhamagara mu mazina yego uri kubyumva neza tujya kuvuga nohe yaraje avuga ngo basaruye mu mbasi tuza tuvuga uti ntibyakunda abantu bose twagerageje kugenda tuvugaho kuko hari ibintu bagize ute ubwabo baje bakivugira ariko njye sinzi n'abavuga ngo matiku njye nta matiku ngira nzapfana n'ayagize hari uburyo mu masharene yabakebuye anakebura wenda agera kuri famiye wenda afite impamvu yabikoze aravuga ati wagenda umuntu agatira kamera mu bagore babo famiye kuzigeraho ntabwo yazigezeho ngo azivuge nabi
yagitinze nyine nk'ibitekerezo by'ibitekerezo bye nyine utanga ni inama nyine utanga isomo kuki umva ku byababajije nuko amashari rene yaje yubaka ku majwi ya Elisa Elisa ayo majwi yagiye hanze araza navuga ko araye rero ibintu byagiye hanze kuri imihanda na Elisa ni umunyamihanda tugomba kubitangaho inama n'ibitekerezo nabo ndetse n'ibindi bintu tuje kandi ikindi cya mbere Elisa yaraje afata ba minyona kubita hasi ko badakijijwe ko badasenga bagitwaza kubita hasi abantu bose kubita hasi arandagaza kuko twebwe biriya bije hanze twese tuvuga uti muturebere wa munyagakiza bitaga abandi iki ubwo si ugusenya umurimo w'Imana si mwe amasharene abashinja aha mama sharene se we yawurimbuye gake oh yes we se yawurimbuye gake awurimbuye te atangaza by'umugabo we ko umugabo wari umudemo ko umugabo yagize gute wowe wawurimbuye gakeya mama sharene ahubwo ni nawe warimbuye umurimo w'Imana ko umugabo yamukubitiye mu rusenge oh yes yimyuka tunahumeka kuri social media niwe ho wanayidu mama sharene we kabitera se niwe watubibye mi imyuka we gute ukuntu umugabo ngo atagukoye n'agakwapo watagize gute kandi yaragukoye impapuro zihari ashamene umuce ahubwo mwebwe mujye muvuga ko nacitse intege mutagikijijwe mutagisenga mufite amarari y'ibindi bintu muhagura kandi mama sharire ubu none aha mu kiganiro mufata imyango nitaje gikutoye oya se kandi kugira ngo ubone ko nsenga njewe umuntu wese n'umuntu wese oya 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 ari wowe wese amenye ko njewe nsenga ubu narakaye kandi narabwiye ninzajya ndakara ninzajya ndakara azajya aza nshigiki mama sharire nimusohoye mu nzu mufata imyango nitaje kujya wishyira hejuru iyi nzu wimukiyemo n'iyi nimero yo hanze itumye wishyira hejuru kubw'ibyo uhabwa n'ibyo utegurirwa mu bikorwa njyewe ndabikwambuye musubije mu buzima wahozemo kandi iyi myanzuro nyifashe mpamanya n'umwuka w'imana agatari bwa buzima bw'imatimba nshobora kumusubiza imatimba asi matimba je hala matitire ni kubone ngo ya matimba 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 mu masharene matimba mu masharene ngo ni byagenze bite mu masharene we ni matimba mu masharene we ni matimba yo na yombe mu gihe yombe yaje mu bwa buzima bwa kiri bari bara we na yombe je sinari nje ntago reka twirinde amatiko reka di matimba ntago tubize uravuze uti mu masharene umusoye mu kandi biraba kuko bivugwa ko iyi nzu ari umugabo mushya wiwe se ari yo sheriwe n'imiceri ngiye kumenera abantu yewe mamaga ndabaza nta kintu tuzi bite neza nka twakira neza nkaza kuko jere ka kugenda mu umuntu mangana nawe hano kuri social media ari nabyo abantu bita mati nacyo nimba ari byo muje mu umuntu utiye akasa byamara kuza kuri imihanda akajya yita umukirano si nk'umuntu utangiye guhamagara ku rodi arakuyitabira nimba ugeze kuri tapu y'abagabo bane ubwo urahamagara ku rodi ko afite we yashenye rimwe undi afite ribarase urumva utakimurusha wowe ugeze kuri bane ugeze kuri bane none kumuhamagara none urimo uraguhamagara nubwo natangira kuvuga akazana imiceri yose hanze umuntu aba yakoze byinshi bimana umuntu aba yakoze byinshi bimana ibyanjye byose binaza nakwipfuka no mu mata nuko njyewe naza nkahita mbyemera ntawe ukora nabyemera urumva ariko abantu mwere kwihagarara mwere kudusembura mwa abamama bicaye mu nteko ishinga amategeko abandi ni abaminisitiri abandi bafite amabizinesi biteje imbere mwere kudusembura ntituricara ngo tuvuge ibintu mutivugiye muba mushaka kuyobya abantu tukabereka ko muri kubayobya niko niryo shari mufite n'abantu mwese mumbwira ngo mve kuri kamera ni ishari mufite ahubwo mufite n'ubwoba ko umunsi twanyu twagiye hanze nkiri kuri iyi mihanda ahubwo mana nyerera intebe ubundi guherekera abantu inama zawe abantu baraziyobeje abandi baza bita abahanga bayobya abantu urumva niyo mpamvu mufite imitima iri kubarya mwese kandi by'ukuri ngemba mfite amakuru menshi ariko ntarindira umuntu nkavuga utari igihe gashya kizamushyigwa aya masharene urayafite itarabwiwererewe noneho ngiye kuguze kuguze neza noneho n'inzego zibyumva mama sharene niwe wampamagaye najya muri ribu nzabereka ko ari we wamvuzaho ntamuvuze
nuwa mbanji sinigeze mubanze umubyeyi yari yanahinduye content ajya mu guteka barabireba rimwe barabireba gatatu kuta muri 400 kanga bikuta muri 900 ati wapi ubundi mu gihugu bavuga kuti bisibyo abafashe ifoto yanjye ya Karosa afata ya Zakieri ashyiraho kirya nasoso ubuze koko abantu b'Imana twese twemere ko turi hano muri showbiz muri social media ntabwo ndi nyagasozi umunyarwanda ujuje umunyarwanda ariko kukwita nyagasozi bafite ibyo ashingiraho neso ujise ntabiko gukora kuburyo abantu babona kare by'ubunyagasozi byo gushyira imiceri y'abantu hanze nuko nawe mubirabamo bamukoreye dite bagasanga yari yeruswa ubona ubibona mu kandi kazi akora nimba ari umucuruzi yashyize igiceri ku munzani buri muntu wese mu rwe ruhande nuko twebwe ibyo dukora amafuta atajya ahagaragara vuba ariko buri muntu wese mu kazi akora mu rwe ruhande akoramo amafuta muri make ibyo mukora mushimwe ibyo dukora erega reka nkubwire ibyo dukora umuntu nambona hikose naza avuga uti juste wakoze iki gusa ntaba twicaza turabizi njye mfite abantu banyicaje nka batatu barambwira uti wahinduye konti miliyoni ebyiri uruza amakara muri make bikora gushaka views juste njye mbikora ndi kugira ngo umuryango wanjye ubone views nyine cyose nakora kitarimo kugambanira igihugu kitarimo gusenya no kugumura abaturage nzagikora umuryango wanjye ubeho ukemera ugatangaza ibitari byo kugira ngo ubone views utangaje bitari byo uri ku bantu kuri iyo marshe rero n'abandi utangaje iki kitari cyo ko njye ndi kumwihaniza kubera kunyita inyagasozi nta ntuntu ntabwo ndajya gupagasiwe ntabwo ndajya gupagasiwe mfite ubuzima imana imbeshejemo aravuga ngo duhuye ku bukamera njye ndashimira imana ahubwo ko ngahera kuko mbere nagendaga nta nako mfite imana iha umugisha n'abantu bayimpaye kamakuru mfite ko wayikodesha nuko mwese bakaba nyikodekezaho ngere kunyikodekezaho rero njye ndashimira imana abantu mwamaga kamera imana ibaha umugisha mugatuma ngura utumikoro mugatuma nanjye mbasha gukora ikiganiro nacishiriraho nagishyiraho mu makosa ariko mba nagishyizeho yego urwego ngezeho ndushimira imana kandi ari ibibi reka nkubwire kantangariza abantu ibi bintu ari bibi birimo umugambi w'abadayimoni ntabwo imana yatuma ikoresha umuntu w'umukristo ngo aguhe kamera ntabwo imana yatuma umuntu ajya kuri banki ngo abikuze ibihumbi bingahe by'amadolari akubwira uti jya kugura kamera na mashini ntabwo imana yakoresha umuntu uti mwana wanjye mwishyuriye inzu ntabwo imana yakoresha umuntu ubuse ubundi mwese muvuga kuko mumbonye kuri iyi mihanda imana inzamuye n'abakozi imana nasanzeho b'abanyamakuru bakanyihanganira bakajya bihanganira ubwo bivuye yuzu bitandatu bazi urakoze cyane umeze neza ndashimira ni amahoro biragaragara ko uri kugenda waguka haba mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'ibikorwa uri kugenda uba munini cyane kabisa wakwaguka na se shahu ntabwo wa mama shahu ntabwo nabona ibiro bigiyeho abona sapu ziyongereye avuga ariko dushaka sapu ijana iki kiganiro cyo abantu badukurikiye aho bari hose cyaka abantu ijana oya bari buzikande bari buzikande kuko twiyemeje gushyigikira pasiteri juste kugira ngo nawe agire ukuntu bigenda neza cyane saba ijana nizo dukeneye kugira ngo byose bigende neza cyane kandi muri buze kuza kwishima ku bw'iki kiganiro kandi no kugukamo byinshi cyane bigiye bitandukanye juste nabonye ikiganiro cyakozwe mumasharirene nanone mbona iki ni ikiganiro cyawe ibintu utarabyakiriye neza kuki wanga abantu bagukebura kuki wanze ko mumasharirene agukebura akugira inama ariko mumasharirene arankebura ari kunuka ngo ndi inyagasozi ni ukuvuga ngo nimba mbyutse avuga ngo ndi inyagasozi ubu koko agataje akodesherejwe ejo bundi ahangaha nawe yari abayeho nk'ubuzima abandi bose babayeho bwo gushakira n'agaposho yohererezwa oya se agatumye aza akaguta abagabo abantu b'abagabo batunze agaposho yohererezwa twebwe turi nyagasozi ntagaburira nimba ari n'umufana wa mashanene wangaburiraga bireke oya se njyewe wabyihoreye nimba ari yari na kaza saba yikuye ariko njye ntabwo ndi nyagasozi ubu niba yaranakanze sabusikarayibe ntabwo uri
jewe sinzi ese kuki wanze undi munsi ntazongere kumenyera mama Charlene sinjiwe ntangaburira ntazi ku muryango wanjye bayeho jewe ndituze mfite uburyo kimbayeho nta nubwo nge ntuzwe ndi YouTube nuko abantu babimenye babizi gute wasinda natangira guhemba ajya yubaha abantu rero yandi magambo mu kinyarwanda cyiza ajya nyaho yeretwe umuntu yigeza za hano ngo uvuge oh yes ma bavuze ibibona hanga ni wa juste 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 tuba ngo nibikwiriye umuntu w'umunyamasengero w'umuhanuzi arangije aratinyuka araje avuze ukuntu ngo duhe kubukapo na wamuvuze nta na content ya juste iri hanze wenda ngo wari gutanga iki ibitekerezo nimba ari umufana w'abasambanyi na yes we oh yes we na agenda fane ariko twebwe dukure mu kanwa pastor Koroda afite uko bayeho Ezekiel afite uko bayeho Karosa afite uko bayeho nanjye mfite uko bayeho nta n'umwe umusaba nta n'umwe amugiriye wenda ngo nta n'umuntu mufite ishyari kaba muri etage mufite ishyari nashaka ayibe matana yikodesha ahubwo nayigure niterambere kuri we n'umuryango we nta n'uwo byagirira ishyari uwamufashije amufashije atureba iyo ni manu yiwe ariko ibyo imana imuhaye yere kuza ngo abisuzuguze iki abandi n'undi munsi ngewe mama Charlene ntuzamenyere n'undi munsi rwose ndakwinginze nateye komenti ku bintu uba wakoze ntabwo nigeze nza nicare kuri kamera ahangaha ngo nkuvuge utakoze utagize ibyo wishyira hehe kubiteraho komenti wari ugamije iki wowe nari ngamije iki serega hano turasesengura impamvu umuntu ashize ikibuno kinyeganyeza kikaza hano kuri kamera bikamera nk'aho ariyo ni ikibuno cyanya agatanga ikiganiro avuga ku kibuno cye nuba ngo natwe turaza twahuti ibi bikwiriye abakozi b'imana bikwiriye umunyarwandakazi icyo ni kimwe rero kuko tuba twaje aha ngaha tukabivugaho abayaturwaye icyo bita inziga nimba umuntu afashe ubuzima bwe akabushyira hanze ngo agiye ni gute umuntu w'umukristo twemera nk'umuntu ugaburira ibyo kurya byera by'imana ajya guhura na buryohe wakoraga ibishegu icyo gihe akaza aha ngaha akavuga ngo akajya mukoro bikajya kuri kamera bakanagaca mu twintoro ngo yari yo burande ariko bagomba kwigisha imiryango mashini agomba kwigisha imiryango YouTube arebwa n'abana rero najya kugira iby'umuryango natumira imiryango bahuriye muri sare ababwira ibyo agomba kubabwira noneho biriya nimba bibaye ngo nta muntu ngo wagira gute ngo afite ibiki n'ibiki nimba twaraje tukabiteraho komenti niwe wari wabishyize hanze mashini naranyikorera ko ntaryiwe sintahiwe simbe ndarana nawe simbe nta kindi kintu ndamukoraho ntabwo ndamuzana aha ngaha ngiye mu mihanda aranzana mu mihanda namugize nta kintu sindana mutere ariko yari kugukebura jisite aranyebura ariko anyita inyagasozi arandukira yise yanga kuvuga ukuri abona si ukuri ari kuvuga ko ninjye wabwiye ubu ntiwegure ubukapu ugiye yabivuze ikiganiro cyateguriwe kuvuga ku majwi ya Elize aya majwi ya Elize mbere yuko ajya kuri social media n'ubuyobozi mu nzego bwite za leta burabanje burayumva bwari buyafite Elize ntabwo ari njyewe wamubwiye ngo nibamukebura wowe wumvise ukuntu bakebura abantu ni nka kuriya umuvugizi wa RIB yabikoze ariko si umuntu akebura ane umuvugizi wa RIB akeburereze umuntu yicaye mu kiganiro araje arakuzanye avuze ukuntu ngo muri Nyagasozi avuze ukuntu abagore ngo bacu babatunze kamera nabo bavuga amabi mu bakorera amabi tubakorera n'ubu nimba ari amabi tubakorera n'ubu nabwo bavuga mu masharire kandi mu ngo se uyu munsi biba bimeze neza ejo bikanga ubuze kwihangana rurasenyuka naho bigira bitagira igaruriro nabwo bikanga njye ntabwo njya mvuye umuntu ushengera imwe kabiri gatatu uko ibintu biranga ariko nanone yere kwicara n'aho ari twebwe tumwicara navuga nimba ari viyuzi akeneye azinshakaho namamagare kuri mama Charlene nze agira ibyo ambaza noneho anambaza uti ibi bintu iyo mubikora musobanuye impamvu dukora ese ubundi kuki muri gushaka ko tubahishira narabwo uti njye jisite n'ibiza hano uti nasambaye wumva nibyo ntabwo nzatuma mwiteraho komeye uko byagiye hanze nzaza mvuge ni mumbabarire naguye mu cyaha
nagize intege nkeya gira gutya na gutya ariko mwikwishira ubuzima bwanyu hanze mwikwishira ubuzima bwanyu hanze kuruneho nituzane tubivugaho uvuge ngo na amashari uvuge ngo turi injajwa turekere ubujajwa bwacu muturekere ubupagani bwacu muturekere bene ibyo byacu Pastor Juste ejo mbona abonye bavuze ko ugiye kureka amatiko ni post Je suis là. Kandi twige kubaha abantu tugize ute twakanye inkuru aya majwi ajya hanze n'ibiki n'ababeshwa ko babakura bamara kubahemukira naho akavuga uti nange reka nze ngira ute urumva rero abantu nibirinde guhemuka ibintu byabo babicungira iki umutekano maze murebe ko Juste yongera kugira icyo agira ute avuga wowe nkurikiranye imyaka ibiri yari uwa gatatu hari umuntu mwari kumva Naja mvuge ngo wenda reka nze mba ikintu cyarunaka atagiye hanze warabanza akishyira hanze yamara kwishyira hanze cyangwa akavuga ibintu tujya kuvuga n'ibishaka yabanje araza araduhamagara twibwane araduhamagara mu maze yego uri kubyumva neza tujya kuvuga no he yaraje avuga ngo masaro ni umasi tuza tumvuta ntibyakunda abantu bose twagerageje kugenda tuvuga kuko hari ibintu bagize ute ubwabo baje bamwivugira ariko njye sinzi ndabavuga ngo matiko njye nta matiko ngira nzapfana nayagize hari uburyo mu mashuri rene yabakebuye anakebuye wenda agira kuri famiye wenda afite impamvu yabikoze avuga ati uwagenda umuntu agatira kamina mu bagore babo famiye kuzigeraho ntabwo yazigezeho ngo azivuge nabi yagitinze nyine nk'ibitekerezo bye nyine utanga n'inama nyine utanga isomo kuki mva ku byababajije nuko amashari rene yaje yubaka ku majwi ya Elisa Elisa ayo majwi yagiye hanze araza anavuga ko araye rero ibintu byagiye hanze kuri iyi mihanda na Elisa ni umunyamihanda tugomba kubitangaho inama n'ibitekerezo nawe ndetse n'ibindi bintu tuje kandi ikindi cya mbere Elisa yaraje afata ba minyoni akubita hasi ko badakijijwe ko badasenga bagitwaza kubita hasi abantu bose akubita hasi arandagaza ubwo twebwe biriya bije hanze twese tuvuga uti muturebere wa munyagakiza bitaga abandi iki ubwo si ugusenya umurimo w'imana si mwe amasharene abashinja aha mama sharene se we yawurimbuye gake wese yawurimbuye gake awurimbuye ate atangaza by'umugabo we ko umugabo wari umugemo ko umugabo yagize gutya wowe wawurimbuye gakeya mama sharene ahubwo ni nawe warimbuye umurimo w'imana ko umugabo yamukubitiye mu rusenge wese imyuka tunahumeka kuri social media niwe ho wanayidu mama sharene niwe kabitera se niwe watubibyemiye imyuka wowe gute uraje uvuza ukuntu umugabo watagukoye na gakwapo watagize gute kandi yaragukoye impapuro zihari ashame n'umuce ahubwo mwebwe mujye muvuga ko nacitse intege mutagikijijwe mutagisenga mufite amarari y'ibindi bintu muhagura kandi mama sharene ubu none aha mu kiganiro mufata imyanzuro nitaje nyikusohoye oya se kandi kugira ngo ubone ko nsenga njyewe Uravuze uti mama Sherene umusoye mu.
kandi biraba kuko bivugwa ko iyi nzu ari umugabo mushya wiweze ari yo sheriwe Niyo mpamvu ufite imitima iri kubarya mwese. Kandi by'ukuri njemba mfite amakuru menshi ariko ngarindira umuntu nkavuga utari giye gashyiga izamushiko. Naye amashere no yafite. Itaramwiworerewe noneho ngiye kuguze. N'inzego zibyumva. Mamashere niwe wampamagaye. Najya muri ribu. Najya muri ribu nzabereka ko ari we wamvuzaho ntamuvuze. Niwe wambanje sinigeze mubanze umubyeyi yari yanahinduye content ajya mu guteka barabireba rimwe abakamugarabireba gatatu kuta muri magana ane kangahe bikuta muri magana cyenda ubundi mu gihumbi uravuga uti bisibyo abafashe ifoto yanjye ya Karosa afata ya Zakiyeri ashyiraho tujya na susu ubuze koko abantu b'Imana twese twemere ko turi hano muri showbiz muri social media ntabwo ndi Nyagasozi umunyarwanda wujuje ubunyarwanda ariko kukwita Nyagasozi abafite ibyo ashingiraho neso ujise ntabikora uko kurya abantu babona kare by'ubunyagasozi byo gushyira imiceri y'abantu hanze nuko nawe mubirabamo bamukoreye dite bagasanga yariye ruswa uwo nawe ubibona mu kandi kazakora nimba ari umucuruzi yashize igiceri ku munzani buri muntu wese mu rwe ruhande nuko twebwe ibyo dukora amafuta atajya ahagaragara vuba ariko buri muntu wese mu kazi akora mu rwe ruhande akoramo amafuta muri make ibyo mukora mushimwe ibyo dukora erega reka nkubwire ibyo dukora umuntu nambona hikose naza avuga uti juste wakoze iki gusa ntaba twicaza turabizi njye mfite abantu banyicaje nka batatu barambwira uti wahinduye konti amamiliyoni ebyiri turuza amakara muri make ibikora gushaka views juste njye mbikora ndi kugira ngo umuryango wanjye ubone views nyine cyose nakora kitarimo kugambanira igihugu kitarimo gusenya no kugumura abaturage nzagikora umuryango wanjye ubeho ukemera ugatangaza ibitari byo kugira ngo ne views atangaje bitari byo muri ku bantu kuri Mamashe rero n'abandi atangaje iki kitari cyo ko nje ndi kumwihaniza kunyita Nyagasozi ntantu ntarwo ndajya gupagasiwa ntabwo ndajya gupagasiwa mfite ubuzima Imana imbeshejemo aravuga ngo duhuye ku bukamera njye ndashimira Imana ahubwo ko ngahera kuko mbere nagendaga nta nako mfite Imana iha umugisha n'abantu bayimpaye kama kuri mfite ko wayikodesha nuko mwese bakaba nyikendekezaho ngere kunyikendekezaho rero njye ndashimira Imana abantu mwamaga kamera Imana ibaha umugisha mugatuma nguruta mikoro mugatuma nanjye mbasha gukora ikiganiro nacishiriraho nagishyiraho mu makosa ariko mba nagishyizeho yego urwego ngezeho ndushimira Imana kandi ari ibibi reka nkubwire ntangariza abantu ibi nari bibi birimo umugambi w'abadayimoni ntabwo Imana yatuma ikoresha umuntu w'umukristo ngo aguhe kamera
Bagimana atuma umuntu ajya kuri banki ngo abikuze ibihumbi bingahe by'amadolari akubwiye uti jya kugura kamera na mashini. Nagimana yakoresha umuntu uti mwana wanjye nkwishyura inzu. Nagimana yakoresha umuntu ubuse ubundi mwese muvuga kuko mumbonye kuri imihanda Imana inzamuye n'abakozi Imana nasanze b'abanyamakuru bakanyihanganira bakajya bihanganira ubwo bivuye uzu gutandatu nta kigano cy'amakipe ushaka gukora kaba mama babo abo mase nibo badashobaye gukora ngo bajye muri etage umva gukira damu iyo umuntu acuruza babise uri yacuruza botike mu mujyi wa baza acuruza babiza acuruza nimba ugiye muri etage ya 500 nta kintu winjiza babona ubyuka wicaye urumva rero ahubwo abantu mwebwe ariko ubundi mama Shene niriye jini ryamwongoje kutuvuga ko yari yiturije kuko nta n'umuntu ugeze nta n'ubwo nari njye mumutekereza kuko ari mu mama nicaraga nkashima bavuga uti Imana igira neza rero buriya nanibutsa abantu umuntu wese ubona ntakijije gukizwa ni ruto ni ruto uyu munsi ibintu biba bibi ariko aje ibintu bikagenda neza yego ariko umuntu yere kuza kuko afite uruvugiro afite abafana muri etaje imutuka igihe mwanukiye sindabona ikiro aho kuba mubi ngenda mbiho nimutuke nababwira iki ariko ukuri nzaza nkuvuge dukure mu kanwa kawe mama Charlene nta kintu twakugize ejo bundi muri BD y'umwana we hari abastari ariko umugabo we se w'umwana ngo ntago yakanegeje ikirere kuko atari se oya ajeste byo rimwe ntago ari muri kirere ubwo ni gute wakora BD y'umwana uvuga ko ntacyo mupfa na se wende cyo wanze ko ari uko mwongera kubana uhamagare ugahamagara abandi ba papi bari bariyo uhamagare nibo base oya papa Shene yavuze ko ari mu kazi atari ukubera ko atabonetse ntabyo nari mbizi nari nsubije uko byumva papa Shene yavuze ko atari ahari usanga yaranze nawe atinya imihanda ku papa Shene atinya imihanda ariko ubu ngiye kuyimuzana nguteze kubera iki ihorere ibintu byose njyewe ngiye kubahereza ukuri ni mukande subscribe mwebwe amakuru avugwa ko mama Shene ariwe watumye ubukwe bwa papa Shene budataha urashaye nanone afite ubuzima bayo nge ntabwo najya guharabika umuntu nge mbwiza abantu ibyo ufite mbese wenda sinzi uyu munsi uko abantu bari bufata iki kiganiro nk'uburyo ufata umuntu waguburiye wenda sinzi ko mashelene yiburira iki igira inama yikize none se arambwira gukizwa warakijijwe adakizwa se akubita amabuno hariya akafirima amabuno bakayakomaho ngo ari mwamazi ese nta mazi afite gute bakagera aho babikorera publicite we na buryo ibyo si ho byahereye nimba avuga ko yari yo matiku agakiza karihe niyigira inama njya yingira inama ntabwo yangira inama atigira nabanza yigira inama arangira inama ajya ku kibuga ageza amahirwe akigezeho ni ibintu abantu baba basengera bose agera akirya serifi urumva arangije nta kindi kintu bese bakora bakoza yanyonga anyonga iki amabuno se ikintu kiba gishatse kugaragaza aho ngaho ubwo niyo brand afite rero nimba we nakizwe arebe ibimureba mbese mama Shene akora n'abanza yitokora mama Shene yari umukameramani kuri cya kibuga yitokora iki yitokora inzego zitubwiye niba ukoze ibiganiro ni wowe ugiye kubyeditinga kuki weditinga ibintu nawe ubizi ukanabibanza kuki mbere ubu mama Shene muramuhura ikibuno cyiwe yakazi ke muramuhura ikibuno impamvu tukivuga ni wagishize hanze nahitemo abe sireyi rero sireyi iki menyekane ko asigara sireyi ari umusireyi kwi umusireyi mama se ntabwo mbizi muri make ushaka kuba mashare ni ibintu byo kubwiriza gutanga ivugabutumwa abivemo inama kuko nawe ntayo yigiriye
izo mugura ari gutanga we ko atazihuguye ari impamvu umuntu ajya guhugura abandi nuko aba yarabanje ese niki mu mashere na tihuguye hakwiye guhugura Justin azaramugura iki we yihuguye iki nanjye kankubaza kuvuga amatiku nta atanga ubutumwa ari kubakura mu batiku se ndakabesha ngo umugabo yaramunani yagize ute umugabo yazabagasanga niwe wananiranye uretse ko noho kubitwa ikibiribiri sinama mwarabyizane ku muhanda ariko je ne sais pas si vous avez dit que vous avez basanga ku isimbi ariko ukore vuga butumwa ariko muhotera abagore mu bapfindagize neza nta muntu hano kuri social media nta mugore turahohotera nje nimba hari umugore nahohoteye bajyane ku mfu ahoteye mutesi mu biganiro namusabye imbabazi babazi se zikuraho icyaha babazi zikuraho icyaha zikuraho ibihano icyambere ibyo bihano bije na bihano ariko nta mugore turahohotera hano nibo bishyira hanze nibo bafata ubuzima bwabo bakabushyira hano kuri izi mbuga nkoranyambaga natwe tukaza tukavuga murankura ku iseta mahira aho nkande ashaka kuzana umugore wawe ngavuga kuri YouTube ariko kamera zo ubuhamya bwawe turabuzi twashaka umugore wawe wa mbere tukajya kuzimutera akabitubwira je muntu wese uzaza hano kuri iyi mihanda uzaza nzamushyika kwaje gushaka umugore wawe akatubwira Justin ari ikibazo se si yabibabwira nyine none se kuki niba yabitubwira kuki nawe ujya ku blaming abandi oya ni bande bureminze ibyanjye nibizaba zabivuga nibyahaje barabivuze icyo si ikintu cyumvikana ariko masherene arekera ariko menya ikibazo ari uko ibintu wabivuze arimo masherene uwo bivuga n'undi muntu atiriste wari kubyumvuka nabyuba ikibazo si uko arimo masherene wabivuze ndamaze kubaza ikibazo ntibatuzanyemo ari uko ari mu biganiro je suis en train de jouer. Je suis en train de jouer. ariko sinzaza ngo nirarire ku bantu ngo nyakijijwe ngo ni umukristo se mama Charlene urashaka kutubwira ngo Imana ituye muri wowe iba muri wowe guteze iba muri wowe wovuga ngo watetse buri gishoro uburi nyama wakarangaga nawe wishyura umukozi ubona ibyo ukura kuri cano n'ibyo ushora muri iko guteka kwawe ntibiri guhura none imana nimba ugize amahirwe ikakuzamura uheza kutubwira ngo duheka utukamera mayifurendi ndagaheka n'akanjye nzagaheka ndebe ko umugore n'abana babaho ubuzima tugomba kubaho bugenda butunanira n'imama mu nzu ya 60 nzihangana njye no mu y'icumi nzinayifu urebe kuri kamera ya minota bakatinga kuri kamera ariko ubusambanyi bwanyu bugomba no kujya hanze ubusambanyi bw'abandi bwanyu mwako gatimu kanyu abyo mwigize amabi yanyu mwigize ngo muri ntakorwaho mwirirwa mushyira imiceri y'abandi bantu hanze nafatwa yasambanye nzamwanika eze cye nafatwa yasambanye nzamuvuga karosi nafatwa oya mwigize bakingi agatimu kanyu mwigize bakingi ubavuzeho wese ngo muhitamo umurangiza
Erega zana ibintu babure kubakosora se babure kubagira inama zana ibintu bifite reality wivuga ngo je stagira amatiko kandi nawe niyo wa produce aya mashere nta amatiko agira kandi ariyo ya pro yewe nje kuri cano yawe nje no kwi ngo ibiganiro bita nyine avuga ngo turi nyagasozi tutamuvuze ubwo ni iki ya produce ni ukubagira inama erega nyine Eh, vuga nimbi yo nama ariyo yaratugiriye. Natwe twayumvishe twamusubije. Inama twayaye. Inama mugiriye niyo ngiyo. Twamusubije inama ndo. Inama yatugiriye natwe turayimu. Mashare rene. Oya ngereke ajya kwicanisha kwicano yawe. Ni ya mashare rene. Uravuze ngo ya prodding tiko nawe ka prodding tiko. Mu mashare rene ndabona ikiganiro heruka. Ngo sinjye nifuza umugabo byarangiye ku isimbi. Ne se fait ce magabo hawe. Avuze eh. Ninja ni fuzo mugabo. Iryo ni iki? Ne sa nga umvisha mu matayi bica birire. Ariko narumwe. Ingeso yabera kunaniye ufite ubuhehese. Umvishamo matayose. Umvishe maruka eh iyo ruka tubwira we yayivuze mhm ubundi murazana bene ubwo bugambo n'ubuntu waho ngaho ibyo mutubwira mwabivuze urandika comment ngo turinjajwa turabanyamatiko waje wavuye kureba ibyo bintu by'ubujajwa ukabyihorera mhm ninde wabiguhatiye kubireba ubundi mhm ari turi kwa kasabijan ntibasihorere oh yes uzihorere Nubundi mwatangiye muvuga ngo na 500 sinzabaje. None njijije bine 500. Ubwo rero abumva ibyo nkora barabyumva. Sera même chose. Eh, namikize. Ngo sera même chose. Ubwo rero ibintu ngiye kuzara ku muntu kuko mubanye ukuntu kuko mugize gute kuko muri amahirwe yo kukwegera agashaka kugusuzugura. Ngo yo ku kigano cya papa Charlene. Ngo mama Charlene yarantaye. Eh aba pastor n'imiryango baramwinginze baranga umuntu arashaka ko tuvuga Mateyo nawe ntayavuga umuntu arashaka ko tuvuga Yohana nawe ntayavuga iyo nama tugira yayigiri uyu munsi wa none my friend kugira abantu damu kababwira cyero rimba na yisemi konte ko kuyagitinga neza yego nigira amahirwe nkamenya ko ibyo nakozemo bigize ibyaha nzagerageza ibyo byambyiri ariko ikintu nikijya hano hanza kikishyira hano kuri iyi mihanda abantu bere kugutera ureke natwe ducuruza kuki ari kumbwira ngo nere kugushyiraho akajya kureba hano ureke rero ducuruze uturaho kuguryanja no guteka mutwe aho ngaho urebe mu tujeninge wumva dufasha dufasha utatuka byihorere turiho kubera imana ntabwo turiho kubera abantu namwe mwadufashije nuko uwiteka imana yari yababwiye ntabwo mwaduhaye kuko nababwiye we nase Justin wenda dusa nk'abagana no ku musozi w'ikiganiro ubutumwa hawe mashare rene ntabwo guhaye kubera iki azabwiwe ubutumwa nshaka iki nge namusabaga ko akira hasi sinamuvuze niwe wadusembuye ubundi kuki aba bamama bacunga bagahengereza bakareba ibikorwa byabo birimo birambarara birambara birimo biragwa se birimo biragwa akibuka ko ari bwo agomba kutuvuga neza mashirene yabavuze kwa ko ibikorwa bye bya bihe biko eh ubuse mama mashirene naje kurwanirira rize mu mafuta Ninde aje kurwanirarize mu mafuti rero aje kukavara ingo bahuje umwuga umwuga w'iki nibyo ari kumukavara yego koma ubusambanye nje ntago ari byo mvuze Justin ha demoni ba batinyutse akaza kumukavarira twebwe ba masharire ne niwe rayira nawe nkwiyama oh yaseka ushaka yuko tuvuga turaje tuvuga utangiye kwataka korode ngo yavuze mama Charlene kuki utataka mama Charlene watuzanye mu karwa ke tutamuvuze twebwe kuba narafashe audio akazishyira hanze ko nabonye mama Charlene azavuga noheri nashize video ze hanze yego
ko nabonye mama Chadrine azanashize video za Noheri hanze akina rero iyo kipe yanyu yitwa duhishirana umenye ko ibyagiye kujya hanze si yose kabimenya muri make Elise na mama Chadrine bari mu ikipe imwe hari timu iri hanze ahangaha yitwa duhishirana ibyo bintu mushaka ko bagisha twebwe ntituzabihisha kugeza mvuye mu mwuka yo mubivuze bahita basa iyo mwagaragaye bakavara ingundi hari umuntu waravuga avugwa ye ariko agashigari igihe noneho izagushigura bagufata video cyangwa ribu yizi kwitwarira umunsi ni umwe buriya abantu barahisha barahisha ibintu erega damuru twere kwigira zanjye nyinshi twere kwigira abantu nyine urumva bataposta nimba masha yari ashaka kumubwira ure nta kibazo yego ariko ibyo kumugura none akaza kuri kamera nibutse ko nawe ni views akeneye hari umuntu ushaka kubaza ikibazo hano ndashaka kukubaza ikibazo ni just media tv wowe uvuze ko Leila yavugiye mama Chadrine none avugire mwe bagabo ariko kuvugira umudamu mugenzi we none se abemeye mu mwandagaze mumushyire hanze none se twa mwandagaje ko ariwe wiyandagaje yiyandagaje hehe ahubwo hari ukuntu umuntu avuga ukuri akakuzira ni ukuri kwe ko kuvuga ngo abantu b'abagabo ni inyagasozi kuvuga byonyine kuri mama Chadrine ngo ntibyari bikwiriye ziriya mama Chadrine azi kwitegereza n'umuntu aravuze ngo mama Chadrine ngo yabise inyagasozi ngo azi kwitegereza ariko ngo azi kwitegereza mama Chadrine ijambo rimwe yaravuze ryari rihagije tukumva ikintu agize ute avuze iyo avuga ngo yego kandi yari yanabivuze ntabwo byari bikwiye ko n'umusozi w'imana yego azana amajwi ya mugenzi akabona niyo yaba yabikoze ayashyire hano kuri iyo agakomeza ikiganiro bikarangira twari kumva ikintu agize ute avuze uzi atanavuga ariko ntihazamo ibintu bimeze nk'ihangana nyine tubahangana yego ariko urumva nimba agiye kujya uko twari gukamera uko dushonje ngenda shonje burya abagore babi namwe bavuga ibyo mama abagore bacu bavuga ntabwo twebwe turi abantu tutakuze madamu wanjye namutega nakira gute najya kujya muri ibyo bintu cyangwa mwe ntago oya ijambo rimwe ryongere rirahagije ku muntu umuntu agahita amenya ikintu mubwiye kandi bitanateye ikibazo yego muri make umugore wanyu umugore wanyu bagurisha iki mama Chadrine iyo bagereranyije abagore banyu ko bataraza bavuga kuri YouTube kandi we yaravuze mama Chadrine ni umushopi uba muri shopi gutwika mama Chadrine ni umushopi kuva ku buhamya ugakomeza rero ntabwo twebwe ntabwo duhuriye ntabwo abantu bagererana Pastor Justin reka tugushimire murakoze cyane uretse kuzimya sinange nicare hariya